Nako wundi mama jo wamuretse ko na wundi muntu ufite umusembo. Oya oya mbabarije. Ubuze ko mu bintu byose ndimo ndeba hanga ubusengingi 9 zigize masezerano yo gutandukana ko bashakanye. Uko na nimwe ndimo kubonamo. Ariko rena. Kuki abakobwa muri abagome? Kubera iki mudashobora kubwiza umuntu kuri aho kugira ngo mbiga mukuru rinzangano z'ejo hazaza? Ndashaka subizemo ibintu sanzemo ndi kureba. Nick, pitiko uche angao ini. Ni ufti chechi wazo. Nick. Akusanya, wa ambaweru kwa jamuri gaunda zao ukandika. Nick. Ubuse basi ni kosa kushakubu fasha koko. Ngeiru, ni chechi wazo fiti. Mi meze bite akone uwamba bari ukandika ukaje muri gahunda za ukandika kuki muzira bimereye neza ubumeze neza ngo basi mino nchire mu nzu magusike ubundi ngende uhanse gundi ngende ni wawe kuri kwiteza abantu. Nina gahinda k'inkoko kamenywa n'iki cyatoya musebe. Reka nigumire hano. Ubu nsi ndijya rutasezereko. Ndakubaza. Ubu ntago wansize ukagiye zaburaye. Nubwa mbere se wamusize. Naho ugarukiye ukaza wigize umuntu wa danje. Okay. Nguriza amafiance za bazungu ibintu ntazi byari byo byose. Ngoreke tujyehonye, tujyehonye ngwino. Tena tujyende mu nzu. Please. Ni. Tujyende mu nzu. Okay, what is the Nikuze amereza amafaranga gahunda nyine
Gata, uri igicucu koko. Ubwo zari umunsi nazinduwe niki? Nakugogereye. Ntabwo nshobora kuza. Bari umurumba wanjije, zonye mifuniko uranereshije ungize umuntu w'igicucu. Ngewe, my friend, genza ubwenge ntabwo nza kuvana. Nyiruza ubwenge nakubwiye wagenda witsimbe ku ruhande urumva. Bonane nawe yampereze. Ubundi mu kabari burinde buke. Gata ntanze. Zari yange byagiye byo kombeshya. Fresh. E gata, menye ko Sabio, când ai răzise, mănâncă curubanza cu inghe, înșoac. Uza niște brăgi gătuți și așa cu zâne, a cu inghe. Aruhei ramomiz. Nu și așa cu inghe o să îmi baru gende. Nu și așa cu gende îmi mereu iau. Acum unde na fata cea ne gea unde, nu cum bunia niene na niște Eu îmi pânge. Eu am uitat să fac o ipotecă. Au gata, mă conjure în aur. Nu cred că nu ai de dat cu cor. Nabikubwiye ko ndi bukuzirike kuri iyo ntebe nkanashyiraho n'umugozi hari urumva ntago wansinda mana ndagucangira paka se kudahagarika mana bimeze bi kudahagarika ndahagarikira mana kangahe nyine gira ya gatatu rya hose okay ndabizungubu Naje nkwemeze si yisi ashobora nasenga byo shari zitware abona no munsi ntakirimo ushakaroba noneho tugakina fresh ni uratahira iyo ngiyo ayibonye ko ntangiye kukwemeza ni dore ngiyo Wabuze ibimari noneho mfite. Aho se kina. Se bite byawe kufite uko mbona ufite ibibazo byinshi bite byawe. Kina nkwemeze igihe wigenje ariko ngiye nkwereke ko ntajya nkorwa mu kina. Api biranze mana. Api kabisa. Se bite byawe mana. Nu ari wanyiyemeho none dore ako ni bigaragara ko ufite ibibazo byinshi. Api. So ufite ibibazo. Nu bicare, cum unde ai nici, n-ai să ne gătești bicare, unde tu să angeri. Ei, bună, ce vrei să te cazi? Cui nu omul rândat de jur? Mă cazi în dacă m-am cazi. Ei, tu arăni de chipare. Ei, cu. Alo. Nyine nsanga kuri ka kabari ka kandi kamwe hari umukobwa ukunda cyane. Nashaka witinda ubwo banguka vuba vuba ntange ndashaka kugenda. Banguka ngusigemo kamwe.
umba gariso gariso umumagaye ngo gariso nyine gariso se genda umuhungu ubundi gariso ntabwo bivuga umuhungu bivuga umuntu wese ukora mu kabari cyumwereko nyine umukobwa mwiza nkawe ngenzi ko gariso ari umuhungu katari umukobwa aya bivuga ibyo ngibyo mbikubwiye ubundi tunabivaho kwanza umva none se ubungubu nakwizera ra umva nta kibazo rwose nubwo ikibazo ntabwo ari ibintu bya danje ushaka kumbikira ibintu yego ariko nyine akaba ari ibintu utarebamo kandi utagomba no gukora nta kibazo ntabwo ndi burebe rwose nta kibazo nubwo ikibazo nyine mwaka kamvirope karimo ibintu mvuye kugura ku isoko yego ni ibintu by'agaciro cyane tuze kubifungura yego uze kunyibutsa nijya gutaha uyimpereza inyabwo ndaza kuguhemba yego sibyo nawe urakoze komeza uryoherwe rero nawe urakoze se bro ko mbona ibibazo byakurenze byataye nyamara ushaka wakurikiza inama zanjye sibyo ko nibyo bintu byatuma ukurikiranira ibintu hafi byataye ntago nkubeshye kuko utabikurikiranye byaba bibi ma none se dani kuko uzi kuri inshuti yanjye basi wambabariye ukangira yo Oya Nick, buriya bibaye byiza wakwigirayo Nick. Ku nibwo yanabona kuri serie. Sibyo? Yanabona ko ufite gahunda uri serie mu bintu uri gukora byose. Bisa nago byoroshye. Eh, hamagara. Hamagara rwose. Ariko se ko ufite ubwoba, ubundi niwe muntu wa mbere ubaho nemera. None dore ndebe rutangiye kugira ubwoba. Rigi ikibazo kije ugomba guhangana nacyo mana byataye bakukandi ugitsinze